ku giti cyanjye simvugira abandi ubuzima bwanjye narabushetse sindwanya igihugu sindi inyeshyamba sinteganya no kugihunga niba hari n'untera ubwoba ngo nzagihunga tuzahanganiramo hano ntabwo jyewe ibyo bakora byose babikore ejo bundi hari umusirikare wakoresheje inama ngo ushinzwe inkeragutabara ku murenge aravuga ngo shikama ngo niyongera kuzamura agatwa nzakamera ngo niwe ugumura abaturage ndamwiteguye azakamene ku mutungo wanjye ni umutungo nzaba nzize ntabwo ndafite ntabwo nshaka ubutegetsi icyo nshaka ni ingurane y'ibyanjye iyo bitabonetse nkaguma ku butaka bwanjye mbufitiye ibyangombwa ntabwo ari ubwo nashimuse ntabwo nabohoje ni kuvuga ngo ubuyobozi ubutumwa mbuhaye bagende bateguriye amasasu yo kurasanya Rutarama ubundi babone kutwimura rero ntabwo ndamufite kuzana ngewe ku giti cyanjye ntayerekanire kuvugira abandi ngiye nkashika amajambo ndishye uzanzana hano ndi umurambo nawe mbibwira ubuyobozi kugeza none umunsi utagira ngo mbivugira hano ku itangazamakuru niyo ndi kumwe nabo mu nama mbabwira ko ntabonye indishyi kwiri umutungo wanjye bazanzana hano ndi umurambo nuko ikibazo kimeze bishobora gufata kwiyahura biterwa n'impamvu ngewe ku bwanjye ndabifata ko nziyahura ku mutungo wanjye nta muntu nzahohotera ntawe nzasanga iwe uzansanga iwanjye nzamwiyahuraho nicyo cyemezo nafashe ibi bintu kandi nk'uko mbibabwiye mubishyire ku karubanda isi yose abanyarwanda n'abari mu gihugu n'abari mu mahanga bamenye ko Nyarutarama igeramiwe kandi ko twiteguye kuzaza ku butaka bwacu amaraso yacu akanyobwa nabwo uwo ni Kizito Mihigo banyarwandakazi baturanye b'u Rwanda duhuriye muri iki kiganiro akatwibutsa kuzirikana ati nubwo ikibi gifite imbaraga nubwo isi ya none ikunda ikibi we rero agafata umugambi wuko bitamutesha gukurikira uhoraho n'amasezerano bagiranye uwo ni Kizito birumvikana ni mutagatifu Kizito twende turagera ku rwego rwe no ku gipimo cye ariko ntacyo tuzajya tugerageza gushyira akarenge mu kiwe buke tuzagira aho tugera muri uyu mugoroba rero duhuye dushaka kwiganirira ku kiganiro cyitwa ijisho rya rubanda ni porogaramu yitwa ijisho rya rubanda hari benshi babidusabye barabyifuza ko tutajya tuvuga ibitekerezo bya politiki gusa n'ibyerekeye ubuyobozi bw'igihugu gusa twajya tureba uko abaturage babayeho mu karengane gakomeye abaturage babayeho uburenganzira bwabo shingiro barabuvutswa barabwamburwa bagateshwa umutwe bakamburwa ibyabo bagafungwa mu buryo budakurikije amategeko bakicwa aho ngaho rero hari abifuje ko rwose twajya tugenda tureba kimwe tureba abantu mu maso tukavuga tuti bariya bari kurengana koko kandi tugahamagarira n'abandi kuba twashyigikirana kugira ngo turebe icyo tugikoraho iyi rero ni ijisho rya rubanda nimero ya 2 ubushize mu ijisho rya rubanda nimero ya 1 twabaganirije ku muntu wita Mupaga Silibera w'umupolisi wamaze abantu muri Cyangugu cyane muri kara gace kegereye Ikivu aho agenda agafata amato yabo akayajanjagura akabaca amande atagira ingano buri munsi yigize kagarara abantu bagiye kwitwa n'inzara kubera uwo mupagasi ukora byo ngibyo ikiganiro twarakigize cyane nimero ya 1 dutegereje uko hari abo batubwiye uko babibona batuye hariya ariko ubu dutegereje kumenya niba uwo mupagasi akiri aho hantu ndashaka kubibaza rwose niba mupagasi agihari kandi niba cyasa amato y'abantu bakaba bamwihorera nawe ntacyo baramutwara uyu munsi rero turaganira ku bindi nka 2 3 ndetse 4 byerekana akarengane kari mu Rwanda aho abaturage twagombye twese kuvuga tuti ibi bintu bigomba guhagarara turahera ku kibazo cy'abaturage barenganyijwe ari nacyo cyatanze insanganyamatsiko y'uyu munsi akarengane gakorerwa abasenyewe babarinyahe gakwiye guhagurukirwa na rubanda bari abantu bamaze igihe bavuga koko bari abantu batuye barinyahe bakwiye kuvuganirwa bakwiye gutabarwa ntabwo ari bo bonyine reka mwumvishe umwe muri bo uko avuga ikibazo cye mwumve aho bageze mwumve uko bari kumva ibintu ni ingenzi rwose ko dusubira inyuma tukajya dutega n'amatwi tukumva abo bavandimwe
ndaje rwose mubumvishe abo bavandimwe baratatse ntako batagize, bambuwe amazu yabo, barasenyewe, ariko se bigeze hehe? Twebwe se tuzakomeza dutega amatwi gusa twumva akababaro k'abagenzi bacu? Turekeraho, umva uko umwe muri babivuga. reka nkubwire njyewe ndavuga ku giti cyanjye simvugira abandi, ubuzima bwanjye narabushese, sindwanya igihugu, sindi inyeshyamba, sinteganya no kugihunga, niba hari n'untera ubwoba ngo nzagihunga tuzahanganiramo hano. Ntabwo jyewe ibyo bakora byose babikore. Ejo bundi hari umusirikare wakoresheje inama ngo ushinzwe inkeragutabara ku murenge, aravuga ngo shikama, ngo niyongera kuzamura agatwa nzakamera ngo niwe uhumura abaturage. Ndamwiteguye azakamene ku mutungo wanjye, ni umutungo nzaba nzize, ntabwo ndafite, ntabwo nshaka ubutegetsi, icyo nshaka ni ingurane y'ibyanjye, iyo bitabonetse nkaguma ku butaka bwanjye. Mufitiye ibyangombwa, ntabwo ari ubwo nashimuse, ntabwo nabohoje. Ni kuvuga ngo ubuyobozi ubutumwa mbuhaye, bagende bateguriye amasasu yo kurasa Nyarutarama, ubundi babone kutwimura. Rero ntabwo ndamusiye kuzihana. Njyewe ku giti cyanjye ntayerekanire kuvugira abandi, njye nkashika amajambo bihe, uzanzana hano ndi umurambo, nawe mbibwira ubuyobozi kugeza n'uno munsi utagira ngo mbivuge hano ku itangazamakuru. Niyo ndi kumwe nabo mu nama mbabwira ko nabonye indishyi ikwiye y'umutungo wanjye, bazanzana hano ndi umurambo. Nuko ikibazo kimeze bishobora gufatwa nko kwiyahura, biterwa n'impamvu. Njyewe ku bwanjye ndabifata ko nziyahura ku mutungo wanjye, nta muntu nzahohotera, ntawe nzasanga iwe, uzansanga iwanjye nzamwiyahuraho. Nicyo cyemezo nafashe. Ibi bintu kandi nk'uko mbibabwiye mubishyire ku karubanda, isi yose, abanyarwanda n'abari mu gihugu n'abari mu mahanga bamenye ko Nyarutarama igeramiwe, kandi ko twiteguye kuzagwa ku butaka bwacu amaraso yacu akanyobwa nabwo. Ntabwo jyewe niteguye kuza muri ibi bibuki by'amaso. Banyarwanda, banyarwandakazi mwumva muteze amatwi iki kiganiro, muri kumva nivo y'ukwiheba abantu bagezeho. Aba bantu bamaze igihe rwose bari muri iki kibazo, none bageze ahantu bavuga bati ubu twiteguye gupfa, twiteguye ko amaraso yacu yameneka, azamenekere hano ubu butaka buyanywe. Murabona iki gihugu kigifite abategetsi? Murabona iki gihugu kigifite abantu bumva ijwi ry'umuturage, abo ngabo bitwa abayobozi? Barakomeza baganire, barakomeza rwose. Reka dukomeze tubumve, uyu mugoroba ni uwabo. Iki kibazo cya mazu n'ibyabaye kuri bagenzi babo, byo duhuye nabyo nagahoma mu baduhamagaye ngo nituze batwereke gaho inzu zigeze. Ari inzu dusanze uko twahereye kera tuzanga niko zikiri, nta cyahindutse. Ibyo birangiye ngo tujye gukorana inama nabo, bafashe mugenzi wacu bamumenera telefone, bari bagiye no kumukubita, aho hari n'uwo bakubise ingumi. Twe tubona bari bafite gahunda yo kuwudutsinda muri iki gipangu. Ahubwo Bwana Fabien Barizeye, umwe mu bagomba kwimurwa, yari afite telefone bivuga ko inzego z'umutekano arizo zanyimennye muri ubwo bushyamirane. Kuri ibi bikomeje kubakorerwa n'igitugu cyo gushaka kubimura ku ngufu. Urabona ibi ni ibishimangira igitugu turi gushyirwaho. Izi nzu twarazanze, ese baragira ngo tuzakore iki? Ijwi rya Amerika kandi ubwo yari mu Busanza abaturage bategurirwa gutuzwa kubera ibyamubayeho muri uko kugundagurana n'abashinzwe umutekano. Uyu mubyeyi kuri mikoro z'Ijwi rya Amerika yahise ahungabana, avuga ko atewe ishavu n'icyemezo ubutegetsi bushaka kubahatira cyo gutuzwa ku ngufu mu mazu batishimiye. ibi twabizanye ku karubanda kugira ngo abahisi n'abagenzi badutabare, bumve ko dufite akarengane mu mitima. Aba baturage bagakomeza kwibaza uburyo rwiyemezamirimo ugomba kubimura ari nayo wabakoreye igenagaciro ku mitungo yabo batigeze bafata umwanya ngo barigireho impaka, ahubwo ubutegetsi bukaba inyuma ya rwiyemezamirimo. Ubundi ni gute umushoramari aza kubarira umuturage akamukorera igenagaciro? Iryo tegeko ryasohotse ryariteganya ko uwakubariye ari uhindukira akajya no kugutegurira ahantu zabo. Mu bagomba kwimurwa ku isonga harimo abasenyewe kuva mu mpera z'umwaka ushize 2019 no mu ntangiriro z'uyu mwaka, ariko harimo n'abagituye Nyarutarama bagomba kuzimuka mu bindi byiciro. Bwana Jean de Dieu Shikamari muri abo aravuga ko iki kibazo ubutegetsi nibuguma kugitwara ku muvuduko kiriho gishobora kuzatwara ubuzima bwa bamwe. Iki kibazo ngewe uko ndi kubona kizarangira Nyarutarama haguye abantu, kuko niba tubonye igitugu kibaye ahangaha adaba amahirwe tugize, ngira ngo iyo haba n'abafite imbunda haba habaye abaraswa. Ni ukuvuga rero nk'abasigaye hariya twamaze kubona ibyabaye kuri bagenzi bacu, twiteguye gupfa. Ngewe ubu mfite gahunda yo kugura serikeye nkayishyira iwanjye,
uzansenyera inzu ari uko ubanje kuyimbikamo nose urumva hari ahantu hatazagwa abantu ubuyobozi ubutumwa mbuhaye bagende bateguriye amasasu yo kurasa Nyarutarama ubundi babone kutwimura bishobora gufatwa nk'ubwiyahuzi ngewe ku bwanjye ndabifata ko nziyahura ku mutungo wanjye nta muntu nzahohotera ntawe nzasanga iwe uzansanga iwanjye nzamwiyahuraho Shikama agakomeza avuga ko igihe cyose ibintu bidaciye mu mucyo ntawe uzabakura ku butaka bwabo abanyarwanda ari abari mu gihugu ari abari mu mahanga bamenye ko Nyarutarama igeramiwe kandi ko twiteguye kuzagwa ku butaka bwacu amaraso yacu akanyobwa nabwo ubusanzwe iki kibazo cyo kwimura abatuye Nyarutarama kireba imiryango isaga 1500 yose hamwe gifata umuzi mu mwaka wa 2017 ipfundo ry'ikibazo rishingiye ku kuba ubutegetsi bwite bwa leta bwarahatiye abaturage kubakirwa inzu mu gihe bo bashaka amafaranga abasesengurira ibintu hafi bakibaza uburyo bwemeza mirimo yakomeza gushyira ingufu mu kubaka inzu zo kubatuzamo mu gihe bamwe mu bagomba kwimurwa bo batabikozwa itegeko ryo kwimura abantu mu Rwanda ku bikorwa by'inyungu rusange riteganya ko amasezerano abagomba kubahirizwa kandi akagira agaciro mu gihe cy'amezi 4 hagati y'uwimura n'uwimurwa nyuma yaho ku bwumvikane bw'impande zombi amasezerano ashobora kugumana agaciro uwimura agategekwa kwishyura 5% by'agaciro k'umutungo kugeza ubu kwikubitiro hari amakuru ko hashobora guhita himurwa imiryango 400 bagira ubusajwe ry'Amerika i Kigali radiyo ry'Amerika Washington aya ni amakuru ari gutambuka aya ni amakuru ari ku mugaragaro ntabwo bikiri ibanga twagerageje kumenya abo icyo kibazo kireba uko bangana mu by'ukuri ngo ni imiryango 1400 yakagombye kwimurwa ku ngufu ariko abakuwe mu byabo kuko gahunda iracyakomeza ntimugira ngo yaranahagaze abakuwe mu byabo reka mbaze numve uko umuvandimwe ari yatubwiye ngo bangana iki reka twumve amakuru aramutse igitondo cyiza cyane kuri urugendo rurimo ruragenda aramutse icyumweru cyiza nari nifuje kubasuhuza mu by'ukuri ngira ngo hari ahantu hashobora kuba harabayemo ikosa kuba naribeshye iriya miryango nababwiraga 1400 nibarurwa yose muri Nyarutarama ku buryo yagombaga kwimurwa ariko igice kimwe cy'igishanga cyari kigizwe n'abantu abasenyewe cyari kigizwe n'abantu 70 hafi n'9 noneho igice cya kabiri nacyo ni imiryango 100 hafi na 87 abo nibo babashije gusenyerwa abandi rero bo ntabwo barasenyerwa bo ndatekereza nari numvise nabi ikibazo gishobora kuba bashobora bo ntabwo barimo ubwo ni imiryango igera muri 200 hafi na 30 n'ingahe hafi aho ngaho so ubwo rero muri iyi minsi mu by'ukuri nkaba narakomeje kugenda ngira ikibazo cy'abantu bagiye banganiriza bakambwira ati bigari imiryango mu by'ukuri ni 266 ibari ya 79 iri ya 79 avuze n'187 266 niyiri hanze ariko mu by'ukuri gahunda no kuri ya rwiyemezamirimo babashumuriye agomba kwimura imiryango 1400 namwe murumva ikibazo kiri mu Rwanda leta igira ngo kigashumurira abaturage rwiyemezamirimo ni umuntu wifitiye inyungu ze mu kwimura bari abaturage no kubahenda kugira ngo yiyungukire menshi rwiyemezamirimo ayimura abantu ate no kuvuga ko abaturage b'u Rwanda bagurishijwe abaturage bamaze iminsi batakabangana kuriya barimo abana barimo ababyeyi barashwiragiye bakwiye igihugu cyose bavuye mu byabo ku ngufu ubutegetsi ntacyo bikoraho ingoma rero zijya guhirima no kuzitangira ikibazo cyoroshye nk'iki ngiki kirazinanira kigatera akaduruvayo iki ntabwo ari ikibazo gikomeye na busa niba rero bari abantu baragombaga kwimurwa leta yagombye kuba yarabyize neza wa mugani nk'uko itegeko ribiteganya bakagirana amasezerano abimurwa n'ubimura akabaha icyo bumvikanye muri ayo masezerano ariko ntibabazanira rwiyemezamirimo utari n'ubutegetsi bwa leta ngo bari bubahatira ureba agaciro k'ibyo bari batunze narangiza ngo abirukane narangiza ngo agiye kongera kububakira amazu we ku giti cye ibi bintu nagahomamunwa aka ni akarengane katigeze kabaho aka ni akarengane katarako kwemerwa ariko igikomeye muri ibyo rero ubu ngubu ni uko nyine leta nta gisubizo ifite leta yarabyihoreye ariko leta impamvu inabyihorera ni uko nta mutegetsi kigira biragaragara muze murareba mugasanga perezida Paul Kagame yaba akiriho iki kibazo cyakwegana gutya
cyakwegana ku buryo abaturage bageze aho bavuga ngo nimuze muturasire hano ngo ariko ngo amaraso ngo ameneke ku butaka bwacu. Iyo perezida Paul Kagame yarakiriho nta wenda ntiyanakoresha itegeko umugani we cyagiye yigeze kuvuga ngo yazana tingatinga, yigeze kubivuga kera kiriho, ubu ngubu byararangiye, ariko murabona ntacyo yashoboraga gukora mu by'ukuri. Hariya kuri Banyahe hari ikibazo gikomeye, kandi revolution nuko zitangira mu gihugu. Ubwo abaturage rero barangije kwiyemeza, abaturage bakaba bavuga bati ntabwo badukura mu byacu gutyo gusa, twiyemeje no gupfa mumenye ku kibazo kigiye kubona igisubizo. Ubwo abaturage bireba bahagurutse, ahubwo abo tugomba kugaya ubu ngubu, kugaya twivuye inyuma, ni twebwe turi kubirebera nk'indorerezi. Tugomba kwigaya, igihe kirageze ngo twigaye ni gute abaturage barengana kuriya, bagataka bagasakuza, abagore n'abagabo. Mwibuke ko ari nta kibazo cy'amoko gihari, ntabwo kuvuga ngo bari kwimura abahutu ngo abatutsi, bose baravanze, bari kubarenganya bose. Banyahe igiye kuba, yari ikwiye kuba impamvu abanyarwanda bareba mu maso yabo, ikaba impamvu iduhagurutsa twese nta usigaye inyuma yo kurwanya akarengane muri kiriya gihugu. Ubutegetsi bukora bene biriya ntabwo ari ubutegetsi twavuga ko ari ubutegetsi. Abaturage babaye nk'intama zitagira umushumba, nibura zitafite umushumba gusa zikaba zibereyeho ntacyo. Ni intama bashumuriye ibirura birimo bariya ba rwiyemezamirimo. Uwo rwiyemezamirimo ndamushaka, ubutanze ababwira amakuru ye. Uwo rwiyemezamirimo ninde, akorera nde, arashaka iki mu by'ukuri? Ufite amakuru yose kuri uwo rwiyemezamirimo ayatwoherereze. Uwo rwiyemezamirimo niwe abantu bagomba gufata mbere na mbere. Ubwo leta ntayihari, ubwo Kagame nta uhari ngo bari dufata, mureke twifatire rwiyemezamirimo ngubu. Aba baturage aho kwirirwa barira uwo rwiyemezamirimo nafatwe, abaturage bamukosore, ntabwo ni kuvuga ngo bamwice. Nafatwe abwirwe ko abaturage atari amatungo acuruza, nafatwe ajye gushakira business ahandi, ariko areke gutagangaza bari abaturage. Ubwo nta leta dufite nyine, ubwo nta leta dufite ngo habe hari perezida akemura iki kibazo. Igihe kirageze nk'uko bari abaturage bari kubivuga, ntibaratera iyo ntambwe, ariko dukwiye kuyibafasha kuyitera. Dukwiye kuyitera mu mwanya wabo cyangwa hamwe nabo. Nuko abaturage bagomba kwishakira igisubizo, kandi igisubizo nuko basubira mu masambu yabo neza bakongera kubaka. Bashaka bakubakamwe amahema, uwo rwiyemezamirimo agafatwa, nta kindi gisubizo kiri hariya. Abo bayobozi badafite akamaro, abo bayobozi b'umurenge baza ari ibishushanyo gusa, cyangwa ari abakozi ba rwiyemezamirimo, abo zindi bayobozi bwoko ki? Nta kubumva. Resistance mu Rwanda igomba gutangira kuri Banyahe. Igihe kirageze kandi abanyarwandakazi mu nyumva, Banyahe nibe iyacu twese nituba abakomoka muri Banyahe, maze turebe uko abantu bashyigikirana. Hari hakwiye kuba imyigaragambyo kabuhariwe yo gufatura rwiyemezamirimo, ariko uriya bakamuzana hariya, bakamubaza ibyo ari gukora, iyo business yo gucuruza amaraso y'abantu, yo gucuruza akaga k'abaturage, agasobanura iyo business wayimushinze arinde. Uriya muntu ameze nk'uriya mupolisi twavugaga ubushize. Uwo rwiyemezamirimo mushaka amazina ye, mutubwire amakuru ye, duhamagara abanyarwanda bose, turahamagara abanyarwanda bose kumufata, bamufate, nta kindi cyamushobora, bamufate. Ariko abantu bazakina n'ubuzima bw'abantu kugera ryari koko? Abantu bazakina n'ubuzima bwa zirangorwa, zirara zirira, zirara zinyagirwa, zari zifite aho ziri kugera ryari? Ibise buravuga ko ari ubutegetsi ni ubutegetsi bwa hehe bufata abantu nabi bigeze ahangaha. Banyarwandakazi, iyo bigeze ahangaha, leta ikaba itagishoboye inshingano zayo, abaturage bafata inshingano bo bakikemura icyo kibazo. Uwo rwiyemezamirimo niba ari umukozi wa Kagame wapfuye, ibyo ngibyo Kagame ntabwo azajyana amasambu yacu, ntazajyana n'abana bacu, azagende wenyine. Niba ari Jeannette tubakoresha, Jeannette yarazimiye ntituzi yabo. Uwo rwiyemezamirimo nafatwe nta bindi. Nicyo gisubizo, nta n'ikindi gihari. Rwiyemezamirimo nafatwe, bari abaturage basubira mu masambu yabo, ubundi abantu bige uko babashyigikira, bagondagonda utuzu, amabati ntazabura, bagondagonda utuzu, ariko iki kibazo kive mu nzira. Ndibaza nk'abayobora amadini, uretse ko za kiliziya hari zigifunze, nk'abayobora amadini, abapasiteri, abapadiri bari hariya, uko bareba bari abaturage uko babigenza. Ndagira ngo mbahamagarire kwita kuri kiriya kibazo, ariko ntibagisuzugure. Begere bari abaturage nibo bari mukuri, bari abaturage. Imana iri ku ruhande rwa bari abaturage. Ubarenganya ni umugizi wa nabi, ni umukrimineri. Ari uwo rwiyemezamirimo, ari n'abamutuma n'abakrimineri. Abagomba gushyigikirwa muri kiriya kibazo ni abaturage bari kurengana. Abo baturage barashyigikirwa mu buryo bungana. Icya mbere ni uko bari abaturage batagomba kwicwa n'inzara kuko bakuwe mu byabo.
abantu bagombye gukora uko bashoboye kose rwose bakabashyigikira. Ndongera guhamagarira nibura abanyarwanda turi hanze. Hari umuvandimwe numvise afite igitekerezo witwa Sylvia Mukankiko, afite ikipe bari gukorana, bagiye kudushiriraho uburyo dushobora gutanga 5, 10, 20 ku muntu yishoboye. Nizere ko bitarenze iminsi 2 bazaba batweretse ubwo buryo. Abanyarwanda turi hanze nyabune mugerageze tuve hasi. Ubushize nabonye abantu bakorana bashaka gufasha umuvandimwe Karasira kandi byagenze neza. Ubu ngubu bari abaturage imiryango 266 imiryango ntabwo ari aba 266 iri kwangara ifite aho iri. Dukwiye gukora icyo kigega, abo bavandimwe bari kugitegura bakatubwira uko twabigenza, tugaterera mu icyo umuntu ashoboye. Terera mu isukari, mu ikiro cy'isukari, undaterera mu ikiro cy'umuceri, undaterera mu ikiro cy'ibishyimbo. Tuzashaka ukuntu nako abo ngabo bari kubitegura bazashaka ukuntu ubwo bushobozi bwagera kuri bari abavandimwe, nibura wenda babone ibyo bigori by'umugoro by'icyumweru kimwe. Ntacyo ntabwo tuzaba dukoze igikorwa, ariko ntidukomeze kurebera. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Nyabune ndabahamagaye, ndabitabaje, mukora uko mushoboye kose. Iyo GoFund nimara kuba Sylvia wenda tuzakorana ikiganiro dusobanura uko tuzabigenza. Sylvia nabasha gufatanya nabo bari kumwe bakarema iyo nzira. Nyabune muyitabire, dushyigikire bari abavandimwe b'Abanyahe. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ariko uburyo bwa kabiri ni uburyo nta nubwo nabwita bwa politike, ni uburyo sociale bwo gushyigikirana. Abantu bararengana tureba twituramiye, none barirukana Abanyahe kandi sibo ba mbere. Hari abandi bagiye birukana mbere turebera tugaceceka. Aba Banyahe ikiza cyabo nuko babaye abantu nabo bihagazeho, bakavuga bati twabonye byinshi, twabonye ko abantu barengana, ntabwo rwose twemera kurengana. Wa muturage mwamwumvise nako siwe bose ariko bari kubyumva, bazaze batumenera amaraso, ubutaka bwacu buyanywe, ntabwo tuzongera kwimukanga. Bari rero n'abantu b'abagabo bageze igihe cyo gushyigikirwa. Twabashyigikira gute? Mwese mubyige, sinjye ubabwira icyo mugomba gukora, ariko numva ari ahantu bakwiye gutegurwa imyigaragambyo kabuhariwe yo kujya gushyigikira bari abaturage. Si imyigaragambyo yo guterana amabuye, si imyigaragambyo yo kugira nabi, n'imyigaragambyo yo kwamagana ikibi nka kuriya Kizito bivuga. Nubwo ikibi gifite imbaraga, nubwo isi ya none ikunda ikibi ikakimika, dore ikibi cyarimitswe mu Rwanda. Ikibi ni kiriya Kizito aririmba. Urafata ababyeyi ubirukanane n'abana, urayobora iki? Iyi ni politiki bwoko ki? Iyi ni politiki se kuko ari ubugizi bwa nabi, ari criminalité organisée. Ubu ni ubugizi bwa nabi. Abanyarwandakazi mu nyumva, Banyahe n'ibiyanyu mwese, nta mpamvu yo kureba bari abantu nk'aho ari abantu barwaye ibibembe, abantu bagomba gushyirwa ku ruhande. Kuri Banyahe tugomba simbizi twese kwa dukwiye kumanukira, sinzi ukuntu twabigenza rwose ngo dushyigikire bari abantu ntibongere kuba bonyine. Kivugwe iki kibazo nkuko nawe ari kugivugira ngo nikijye hanze, abantu bakimenye. Ikibazo gikwiye kuvugwa hanze, kivugwe hose muri les droits de l'homme, kivugwe mu bihugu bifite inyungu mu Rwanda, kivugwe hose gisakuze. Nta kundi byagenda. Urusaku rwanatangiye nyine, niba ari ingoma turanazivuza. Ahubwo ndashaka kubwira bari abaturage ba Banyahe, indi ntambwe kuri cyo mwese mugura amafirimbi yanyu muyibikeho. Ubutaha uwo rwiyemezamirimo naza n'abo ngabo bashinzwe ifirimbi yanyu muyikubite, muyivuze, mubavugirize isifure, mubavugirize induru, nicyo bakwiye nta kintu. Ariko ntabwo bikwiye kuba ibyanyu gusa. Iki kibazo ni cy'Abanyarwanda bose. Abanyarwanda bakotangira babitekerezeho uko twashyigikira mu buryo bwo gushyigikirana. Bari abaturage ba Banyahe bari kurengana, bagende bazana amashitingi yabo cyangwa bazana amatante yabo, amahema, bongere bayashinge mu bibanza byabo. Uwo witwa muri rwiyemezamirimo azajye kubaka iwabo, cyangwa azasubire abamutumye aho ngaho azavuga bari bo baze kwisobanura. Rwose iki kibazo Abanyarwanda mwakikemurira, Abanyarwanda twakikemurira muri ubwo buryo bubiri mvuze. Sylvia nyabune niba unyumva, utwereke iyo nzira. Abanyarwanda turi hanze tubatereraho 2, 3, 5, ntacyo bitwaye, ntitubura icyo dutwerera bari abavandimwe, ariko tutabindorereze gusa. Abana bari kwitwa n'inzara, dore igihe cy'itumba cyarimbanyije, abana bicwe n'imbeho, bicwe n'umusonga, turaho. Ikitwaga ngo ni igihugu kiri kubarenganya. Guverinoma idashobora gukemura akabazo nk'aka. Iyi guverinoma cyari guverinoma yindi dushaka ngo yakoze amanama buri cyumweru. Nagira ngo mbabwire ko hari amanama tabaho, iriya amanama no kubeshya. Niba hari umuntu ufite mwene wabo w'umuminisitiri, ibyo byose abaminisitiri ntabwo ari ibimanuka, bafite bene wabo. Ubaze minisitiri niba hari inama iherutse gukorwa. Ntazibaho, ni ibinyoma, no guhimba ntabibaho. Ahubwo bafashe abaminisitiri barabafunga, ntawe ukivuga, ntawe ujya hanze ngo abe yavuga ibyo abona, kugira ngo batavuga ko zira nama ari ibihimbano. Kubera iki? Perezida yarapfuye. Mu gihe Kagame yari ariho, mugeze mubona ibibazo nk'ibi.
iyo ashaka kurenganya abantu rero abarenganyaga ariko ikibazo kigasobanuka perezida arenganyije abantu cyangwa se y'amasosiyete ye byarangiye ariko byakemutse mwigeze mubona ikintu gikururana nk'iki ngiki perezida Paul Kagame ntakibaho niba atakibaho rero ntabwo imiryango 266 imiryango 100 ikomeza kuzirikwa ku murambo ngo abantu bitwe n'inzara gutyo gusa ngo bategereje izuka rya Paul Kagame yarapfuye ibyo babwira no kubeshya ubu hari abari bari kuyobora inama ayo mafoto twayabonye bari dushukishije hashize amezi 3 nta Kagame hari ntawe niyo yaba akiriho reka tujye ko akiriho aramutse akiriho subuye abamaze iki niba adashobora gukemura akabazo nkaka uwo Kagame uriho ntumuzimu ni igiki ubwo bwarashiririye gusa aracyagenda ariko umwotsi ucumbeka bimeze gute niba atagishobora gukemura akabazo nkaka reka nongere mbabwire ukuri Paul Kagame yarapfuye byararangiye ikibazo cy'abanyarwanda abanyarwandakazi mwigisuzugura iki nuko ibihugu bijya bishya muri 90 twagiye tubona abantu batangiye guhunga baraza bagera za Nyacyonga muri gukunda twari gatureba abantu banyacyonga abari i Kigali bigendera mu modoka zabo bumva intambara itabareba bari kureba abantu barwaye ubushita barwaye urushimba barishwe n'inzara barwaye bwa kimisatsi yacuramye baturutse za Byumba ari abanyarwanda nkabuka kugira ngo n'abanyamahanga kubera iki intambara ntirabageraho barabikerensa barabireba barabinyega abana bakajya birirwa basabiriza muri Kigali abantu babasuzugura bagira bati bari bobwe ati nyamara dufite ikibazo abandi bakirangarira bakituramira mwabonye aho byatugeze ubu rero turongeye tugize abadeplace mu gihugu indani bari kubakura mu byabo tureba ngo ni rwiyemezamirimo uwo rwiyemezamirimo afatwa abaturage bamufata aho bamubonye hose bavuze amasifure yimuke agende ahungire Uganda cyangwa ahungire ahandi rwiyemezamirimo ugiye gukora abadeplace nta ntambara iri mu gihugu banyarwandakazi ibi se kuvuga ubundi gukabye koko abantu kandi bari nimugire ngo abantu barabareba bakabugira ngo nabahawe igihano barabareba bakagira ngo n'abantu babaye agatera so bari kurengana abandi bari nta cyaha bakoze u Rwanda ruri mu ntambara nibura mu bigaragara bari abantu bararenga umwaka kuzagezwa ryari banyarwandakazi ikibazo cy'abanyahe kiratureba twese ntimusinzire nagira umunyarwanda ugiye kujya ngo sinzire atari gutekereza kuri kiriya kibazo nuko cyakemuka ntibishoboka buri wese aho ari baba bari Kigali hafi aho ngaho baba bari kure baba bari mu ntara ikibazo cy'abanyahe ni ikibazo cy'u Rwanda ni ikibazo cy'u Rwanda rwose ni ikibazo cy'abanyarwanda bose bari abantu tugomba kureba ko twabashyikiza ibibatunga ibi turi kuvuga ngo hanze tugiye gukora no mu gihugu mu bikore naho mu bikore mu bagabanyirizeho inzara iraca ibintu inzara iranuma hirya no hino so kuvuga ko tubiyobewe ibyo ngibyo ariko bari noneho ntibari no mu rugo rwabo nta nicyo bafite bari abantu bakwiye kwitabwaho no kwimana bari abantu bakwiye kwitabwaho ibintu nk'ibiyo byatangiye birangira abantu bari gutemana none bari abana bameze kuriya bari kwirukanwa mu byabo abandi bituramiye babareba murabona ko bari gutya ko ari roho nziza bari kuba barengana abantu bose bare nta rwego rw'ubutegetsi rubitayeho nta rwego rw'umutekano rubitayeho nta rwego rwa kiliziya cyangwa se badini rubitayeho ibi bintu murabona bizarangira bite nuko ibihugu bisenyuka nuko guerre civile zivuka nuko genocide zitangira ubundi se kwica abantu birenze uko babagize no kuhe kundi ikibazo cy'abanyarwandakazi utaragura ifirimbi ya ayigure ikibazo cy'abanyagize zakemurwa n'ifirimbi niba na revolution igomba gutangira abanyahe nitangira igihe kirageze habindi ibi biraturuka kutagira umutegetsi kutagira umuyobozi urebera abaturage hari akagurupe k'abasirikari babiri uwitwa Wirirwa Gasana n'uwitwa Kazura bigize ibitangaza kabuhariwe barakinira ku mirambo y'abantu barakinira ku buzima bw'abantu ngo n'abategetsi n'abajenero bawapi barakinira ku buzima bw'abantu ntacyo babwiye barahimba amafoto barahimba amavideo ngo umupfu wabo ngo wari kuyobora amanama se iki kibazo yagikemuye ari kuyobora amanama ya biro ya FPR iyo FPR maziki abaturage bameze gutya bari kwitwa n'inzara bari kwitwa n'urushimba bari mu byabo iyo FPR ni iki ayoboye iyo ngiye iyi mushishikaje cyane ku buryo atamanuka ngo ajye kuri bari gukemura ikibazo cy'abaturage ntawe uhari nicyo bishaka kuvuga Perezida Paul Kagame ntawe uhari baramurenganya n'umurambo we bari gukinisha uko bakinisha umurambo wa perezida ndako bari gukinisha ubuzima bw'aba baturage mumenye ko dufite ikibazo gikomeye muri kiriya gihugu nimudahaguruka abanyarwandakazi aba bantu bazatugeza kure nimudahaguruka witwa Wirirwa Gasana n'uwitwa Kazura baratugeza kure izi nzego z'ubutegetsi zose bazifashe bugwate nta parero mikora nta nteko ishinga amategeko ikora nta guverinoma ikora nta nzego z'umutekano zikora abacamanza ntacyo bakora no gucira rusesa bagenda imanza nk'uko wirabishaka gusa
nimudahaguruka abanyarwandakazi aba bantu baratugeza kure kandi bari kubikora mureba ubu wirirwa Gasana wigize igikenya cyane ubu Kazura wigize igikenya cyane nabo ngabo bafasha abandi ba ofisiye begenza babo barabazirika barabafunga bafata izo nzego z'ubutegetsi nababwiye barazizirika none dore byo bari gukora abaturage nk'uko uriya muturage bivuga ni mu kanya baraba bari kubarasa kandi n'ubundi baratangiye baraba bari kurasa abaturage ntabwo mbivugira kubatera ubwoba ndabo bivuga ngo mukanguke igihe kirageze wenda ya revolution tuvuga ni igihe cyayo none se ubu abaturage bahagurutse mu karengane kameze kuriya baba bari mu ikosa baba bari mu cyaha reka da ahubwo kuba ntacyo mukora muri mu cyaha mwese twese turi mu cyaha gikomeye kera tukivuga misa ku mugaragaro iyo misa itangiye nyine uri kwicuza ibyaha nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya nabyumvise ni icyaha gikomeye bagomba kwicuza buri gihe misa itangiye ubwo abo mayandi matora nawe waje ko wabigenze no mu byo nirengagije gutunganya mu byo turi kurengeza gutunganya harimo kwita kuri aba bantu abantu bari kurengana tureba twe tukituramira nuko ibihugu bisenyuka nuko geri civil ziza nuko amoko asubiranamo za genocide zikaba mu gihugu nuko bitangira abantu barengana abandi bagaturamo abantu barengana abandi bagaceceka ikibazo cy'abanyahe tugihagurukira abanyarwandakazi ntabwo dukeneye ko abantu bongera kuvuga amagambo nk'ayo umuvandimwe yo kwiheba ari kuvuga ngo bazandase bazanyicire hano nta kundi byagenda aya magambo rwose ntabwo yarakwiye kongera kuvugwa n'umunyarwanda wihebye utakigira kirengera abaturage babaye nk'intama zitagira abashumba mwokabyara ibi bintu koko iyi mvugo yanteye ubwoba ubundi sinyagira ubwoba ariko imvugo y'uyu muturage y'ukwiheba kwe y'uko kwiheba k'uyu muturage iyi mvugo yanteye ubwoba ndababwiza ukuri reka nkubwire njyewe ndavuga ku giti cyanjye simvugira abandi ubuzima bwanjye narabushetse sindwanya igihugu sindi inyeshyamba sinteganya no kugihunga niba hari n'untera ubwoba ngo nzagihunga tuzahanganiramo hano ntabwo jyewe ibyo bakora byose babikore ejo bundi hari umusirikare wakoresheje inama ngo ushinzwe inkeragutabara ku murenge aravuga ngo shikama ngo niyongera kuzamura agatwa nzakamera ngo niwe ugumura abaturage ndamwiteguye azakamene ku mutungo wanjye ni umutungo nzaba nsize ntabwo ndafite ntabwo nshaka ubutegetsi icyo nshaka ni ingurane y'ibyanjye iyo bitabonetse nkaguma ku butaka bwanjye mufitiye ibyangombwa ntabwo ari ubwo nashimuse ntabwo nabohoje ni kuvuga ngo ubuyobozi ubutumwa mbuhaye bagende bateguriye amasasu yo kurasanya Rutarama ubundi babone kutwimura rero ntabwo ndamufite kuzana njyewe ku giti cyanjye ntayerekanire kuvugira abandi njye nkashika amajambo diye uzanzana hano ndi umurambo nawe mbibwira ubuyobozi kugeza none munsi utagira ngo mbivuge hano ku itangazamakuru niyo ndi kumwe nabo mu nama mbabwira ko ntabonye indishyi kwiri umutungo wanjye bazanzana hano ndi umurambo nuko ikibazo cyose bishobora gufata nk'ubwiyahuzi kwiyahura biterwa n'impamvu njyewe ku bwanjye ndabifata ko nziyahura ku mutungo wanjye nta muntu nzahohotera ntawe nzasanga iwe uzansanga iwanjye nzamwiyahuraho nicyo cyemezo nafashe ibi bintu kandi nk'uko mbibabwiye mubishyire ku karubanda isi yose abanyarwanda n'abari mu gihugu n'abari mu mahanga bamenye ko Nyarutarama igeramiwe kandi ko twiteguye kuzaza ku butaka bwacu amaraso yacu akanyobwa nabwo ntabwo jyewe niteguye kuza muri ibi bibuki by'amaso ikibazo mwacyumvise rero abanyarwandakazi igihugu cy'u Rwanda ikibazo gifite ntabwo ari banyaye ikibazo nuko nta butegetsi buhari noneho hari abantu b'ibisumizi biroshe mu bantu dore uko bari kugira bari abaturage babanyahe biragaragaza uko igihugu cyose kiyobowe ntimugire ngo ni hari akiri gusa ariko iki kibazo tukitaho ku buryo bw'umwihariko ubwo cyavuzwe ubwo abari kukigirirwa batoboye bakavuga muhaguruke mwige uburyo ubwo aribwo bwose muzi ubwenge duhangare aka karengane tugerageze kuvugira ababene wacu bari kurengana ntabwo ari bari abavandimwe gusa kubera ko ari ijisho rya Rwanda ryagiye ribona byinshi ariko harimo n'ibindi bibazo hari abamotari hari abazunguzayi reka mbere ku muzunguzayi hariya nabonye urubuga nyirarwo ntitwavuganye ni YouTube channel yitwa ngo Ukuri Ganza muze kukurebamo ni YouTube itazwi cyane Ukuri Ganza ariko yivugira mu ingaruka z'ubukene n'inkomoko aho ngaho uriya musore uvugiramo ni YouTube itaramenyekana cyane ariko mwagenda mukayireba rwose ndabibasabye
ngerageza kumva ibyo uwo musore agerageza kuvuga, aba yarebye uko abaturage bari guhangayika, ukuri ganza. Hariya yavugaga, hari ikiganiro yavugagamo umuzunguzayi wishwe, abazunguzayi murabibuka. Icyo nacyo ni ikindi kibazo cyavutse mu minsi yashize, aho abantu bari muri Kigali bose si abaherwe batuye muri ya magorofa, harimo abaciye bugufi ariko bafite imiryango bagomba gutunga. Twabonye ababyeyi bikoreraga agataro, ese ntimukiba ko mutakibaza iyo bagiye, bikoreraga agataro bakazunguza kugira ngo babashe kugaburira abana, babashe kuriha minervari y'abana, babashe kubambika. Abo bazunguzayi bagiye barihe, batunzwe nande? Ese coronavirus iki ngiki batwometse ku mutwe yarabakishije, noneho barakize ntibakibaho? Aba bazunguzayi nacyo ni ikindi kibazo, aho barindagira ngo mbabwire ko bafite uburenganzira bwo gutembera muri uriya mujyi bakazunguza agataro kabo, ahubwo bagaruke mu mujyi. Bagaruke mu mujyi, uzabagirira impuhwe cyangwa uzumva bababaje azabahe icyo batungisha abana babo. Abazunguzayi mwongere mugaruke, musubire muri uriya mujyi mwemye kandi, ariko mwitwaze n'amafirimbi yanyu, ubavuga ifirimbi muyikubite muyikomeho. Barabica kubera iki? Bagenda babica umwe ntawe umuvugira. Ikibazo cy'abazunguzayi gikwiye kugaruka nacyo ku murongo w'ibyigwa, abazunguzayi bakarengerwa na rubanda. Ntabwo abantu bose bafite diplome zo kubatunga n'abazifite babuze akazi, ntabwo abantu bose bari mu gatsiko ngo babe ari abaherwe n'abanyamurengwe nk'abo mu gatsiko, bafite uburenganzira bwo kubaho. Ariko usaba abantu baje ngo ni abakire bamaze kwiba rubanda, ngo nibo bazaba mu gihugu bonyine, ngo abandi bakene bafite uburenganzira bwo kuba muri Kigali. Ibyo ngibyo babikuye. Nigeze ko Perezida Museveni agaya ibikorerwa i Kigali, wewe mu Kigali ngo ni nziza kabisa, mufite isuku, ngo ariko isuku mubona hanze mu mihanda ngo iri no mu nda. Umusaza yikubitira agatwenge ajya kwikorera siporo kwa kundi ajya yigira ari gusetsa abantu, ariko yari yarikocoye. Isuku mu nda n'ubwo ngo nta kirimo mu gifu, ngo iyo suku iri no mu gifu, nta kirimo, abantu ntacyo bakirya, inzara yarabamaze. Ariko bariyemera politiki yo kwiyemera gusa, ngo bafite ibyo bagezeho, ngo byinshi cyane bikomeye. Vision 2020, ikibazo nuko wavuze ngo Vision 2020 imuhitanye nawe akaba ari ujyana mbere. Icyo cyo rero yakibonye ibyo aribyo byose. Vision 2020 nyine nuko abantu bazaba ejo mwarebye ibintu byateye muri Kigali, kurya imbwa. Abantu b'abasore bavutse bagenda biba imbwa hose, bakazibaga bakazikoramo brochette bakagaburira abantu. Ngiyo Vision 2020 Kagame rero twigishije, izarangira barya imbwa. Abanyarwanda barya imbwa, ibintu bitigeze bibaho mu Rwanda. Bari imbwa hirya no ariko Vision 2020 rwose ni hatari kurya imbwa. Vision 2020 ni banyahe mwayibonye? Vision 2020 no kwica abazunguzayi bari kugerageza kwirwanaho. Ariko cya kintu cyo kurya imbwa cyo ni nagahoma mu kurya imbwa mu Kinyarwanda. Bashobora ngo barya imbwa nta kibazo mu muco wabo, ariko Abanyarwanda ni barya imbwa. None nizo brochette zisigaye zigezweho muri Kigali, kurya imbwa. Vision 2020 wa ndora tugwe kuzaturi bitangaza twese twageze kure koko. Abanyarwanda bose basigaye bazi kurya imbwa, brochette y'imbwa. Yewe Kagame yewe apfiriye, wa mugani apfiriye yagiye, ariko adukoze nyine adusigiye kurya imbwa. Mwabyumvise neza, kurya imbwa, brochette z'imbwa. Ahubwo abarundi n'abakongomani n'abandi imbwa zabo bazirinde, Abanyarwanda bazazirya, bazazimara. Bazaba imbwa zanyu, Abanyarwanda basigaye batunzwe no kurya imbwa. U Rwanda rwa Kagame niho Abanyarwanda bageze nyine. Uretse abaherwe bibereye i Kigali bahahirwa n'indege, abaturage bageze aho barya imbwa nazo ntizikibahagije. Imbwa se bazazikura kirekana bajya kwibizo hakurya kurya imbwa. Nuko rero Abanyarwandakazi reka nongere mbasabe rwose mu ndebere ruriya rubuga rw'uriya musore rwitwa Ukuri Ganza, mujyeho mukandeho ndetse munamuteza imbere, ahubwo mukande kuri rubuga rwe, mukore subscribe, mukandireho, murebe amakuru avuga kuko abagiye kureba abaturage. Hari izindi mbuga nziza, hari izindi YouTube channel nziza, ariko nuriya musore witwa Ukuri Ganza sinzi uwo ari we, ariko murebe ibyo avuga. Ari ingaruka z'ubukene, aravuga ubuzima bw'abaturage, aravuga koko ubuzima bw'abaturage pe. Ukuri Ganza mujye kurebaho murebe izo ngaruka z'ubukene, nta kundi. Abamotari se bo babayeho batabamotari babegetseho urusyo, abamotari babazaniye ibimashini byo kubabarira, icyo kimashini ukakishyura cyarangiza kikagukata amafaranga, cyarangiza kikagukenesha. Abamotari nabo ngo bafite ikibazo kitoroshye, abamotari mbese ubu bari kuvuga ikira. Abamotari kandi abamotari muramutse muhagurutse namwe mukarwana ku burenganzira bwanyu, yenda hari intangiriro y'ukuri yajya hanze. Abamotari muri hehe? Abamotari mufite ingufu nuko mutazizi. Ya mwari muzi ingufu mwebwe mufite, ya mwari muzi ingufu mwifitemo, ndababwiza ukuri rwose. Hari ikintu kigaragara cyahinduka. Motari yasohoka na kimwe kigaragara, uzazishyura bizagenda. Niba ukora kugenda
bayihagarika ubwo nta kundi nyine bazafata moto bayijyane bayigurishe baza kuri ayabo basubiza asigaye be mu muhanda nigendere. Muri aba bamotari harimo n'abagaragaza ko amakosa bivugwa ko bahaniwe yakozwe mu gihe imirimo yo gutwara abagenzi kuri moto yari yarahagaze kubera icyorezo cya COVID-19. Abandi nabo bagasanga moto zabo zarandikiwe amakosa mbere y'uko bazigura yewe zitaranahabwa ibirango ngo zemererwe gukora umurimo wo gutwara abagenzi. Naguze moto ku Muhinde njya kureba plaque y'u Rwanda Revenue hatarashira n'icyumweru usanga moto yanjye barayandikiye itaranasohoka. Bayandikiye 2018 narayiguze 2019. Mwabyumvise muri corona nta muntu wasohokaga. Naje mu muhanda batunya ngo tugaruke mu muhanda bafashe moto yanjye basanga ifite ideni rya 95. Moto yanjye ntiyasohokaga yabaga mu nzu. Hari abambaye mu kwa kane no mu kwa gatanu izo sinzizi. Hari n'ikindi cy'abagabo bahamya ko ntigeze nsohora moto yanjye mu nzu. Hari n'ikindi ubuse ntabwo bayifunze iminsi 10. Mwese moto ubwayo yagura ari mu 300 ngo bakwandikira na 10. Nk'abari ikibazo umuhanda turavamo baducimo karabaye. Abo bagatunga agatoki uburyo bushya bw'ikoranabuhanga polisi yo mu muhanda ikoresha muri iki gihe kuko intandaro y'ibyo bibazo. Iyi system niyo yaje mu usura yaje mu bumami. Mbere barazaga niba ucitse umupolisi bagafata moto yawe bakayishyira rosherishe bagashaka iyo moto bakayibona bakayihana. Ariko ubu ngo bahinduye uburyo ni ukuvuga ngo uratanga gatoya bakayandikira. Kuba rero tutambaye amajire twazivuyeho no guhunga iyo bashinga iyo bakwandikiraga baravuga ati dore wakoze wowe kwandikira ku iki gihe nta kukwereka barahamagara mu biro ngo ndebe ino moto ifite amafaranga ngaye 410 bagahita moto bakayitwara. Niba moto igeze kuri amortisoma ya 500 urashaka umuntu ugwa 90 ajya kwigomborera umara imyaka 5 mu muhanda utahana amafaranga 90. Abo rero bagasanga ibyo bakorerwa ari akarengane bagasaba inzego z'ubutegetsi kubarengana. Dufite akarengane niba ngatari mu Rwanda babitubwire, niba turi mu kindi gihugu batubwire, ariko niba turi mu Rwanda turi mu ruguru leta y'ubumwe twese nta karengane twegura nako baturengamira mu by'ukuri. Leta y'ubumwe ibikontorore ibirebe cyangwa niba bikeneye umuhanda n'uwaho ibinyabiziga ni ibyabo ucike mu muhanda. Ubuyobozi bwa polisi buri hano budukoresha inama tubabwire ibibazo dufite ubwije n'ibibazo ntabwo waba uvuye mu nzu mu mezi 2 wandikirwa konterivasi utazi aho yavuye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Icyakora polisi y'u Rwanda ivuga ko ubwo buryo bw'ikoranabuhanga bukoreshwa n'abapolisi bo mu muhanda nta kibazo bufite. CP Jean Bosco Kabera umuvugizi wa polisi agasaba abo bandikirwa ku makosa batemera kwegera ababishinzwe bakabafasha. Niba byo ko bimeze aba barandikiwe amakosa runaka niba atayemera agomba kujya kuri traffic police akajya kubaza ikibazo ko kimeze akagisobanura. Abamotari niba bagifite ntibajye kuri polisi babariza icyo kibazo cyabo gisobanuke. Uwo bandikiye agasanga atarakoze amakosa nk'uko bisanzwe ajya kuri polisi agasobanuza bakamusobanurira bakamurebera ikibazo uko kimeze. Ku bamotari bahura n'iki kibazo ariko bagaragaza ko uburyo aya mande n'ibihano bijyana nayo bibarwamo aho nyuma y'iminsi 3 moto yandikiwe ikosa hatangira kubarwa ibihano by'ubukererwe bitaborohera kwirenganuza bagahitamo rero kwishyura ayo mande ataraba abantu umurengera. Ku rundi ruhande hakaba n'abagaragaza ko no kwegera izo nzego ziba zabaciye ayo mafaranga ngo bari nazo zihindukira zongere kubarenganura ubwabyo nta cyizere bibaha bagahitamo kubireka ahubwo bagasaba ko uburyo bwo kwandikirwa amakosa no kubara ibihano bijyana nayo binozwa nk'uko byahoze mbere. Kugeza ubu mu karere ka Rusizi habarurwa abatwara abagenzi kuri moto banditse mu buryo buzwi bafite n'amakoperative babarizwamo basaga 1200. Mu Rwanda aho leta yavuguruye ingamba zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Iki kibazo aba bantu baranakivuza. Wowe ugira moto bagatangira kuguca amafaranga kukubarira utaranayishyira mu muhanda cyangwa bakakubarira amande moto ifunze kubera bya COVID. Ni system yo kwiba abaturage, ni system yo gukenesha abantu no kubatindaza. Ufite moto itafite agaciro umugani wabo k'ibihumbi 500 bakagucamamo 400 no kugukura mu muhanda mu yandi magambo. Ubu butegetsi ngo ni leta y'ubumwera ariko ijambo rigaruko na akarengane mu nzego zose. Akarengane ni leta yo kurenganya abaturage gusa nta kintu. Akarengane hose. Amashyirahamwe bagiye bafasha abantu gushyiramo cyangwa bahatira abantu gushyiramo no kugira ngo babibe mu buryo bworoshye. Akarengane. Banyarwandakazi ntabwo nasoza iki kiganiro ndahamagariye aya matsinda cyane nk'aba b'abamotari nk'abariya b'abazunguzayi nabo guhaguruka bakiga kwirwanaho. Ntimutegereze ngo ari perezida uzabarwanaho, ngo hari leta y'ubumwe izabarwanaho. Iyo leta ntikibaho. Perezida yarapfuye. Hari abasirikare b'abajura bari hariya hejuru gusa nibo bashyizeho iyi system yo kubiba yo kubaca amande atabaho. Bari kwisahurira, bari gusahura igihugu. Ntimwibeshye, bari gusahura igihugu. Nimutirwa naho mutegereje leta y'ubumwe. Iyo leta y'ubumwe nta ikibaho.
nta ikibaho abanyarwandakazi mu byumve mutyo kuko niko bimeze. Ibi bintu mwari mwarigeze mubibona kera habagaho akarengane, ariko uyu mwaka wajuje guhera Kagame yazimira mu kwezi kwa kabiri cyangwa kwa gatatu, reka tuvuge kwa gatatu, nyuma y'urupfu rwa Kizito yazimira, ibi ngibi niho byakajije umurego. Barabiba kuva mu gitondo kugera nimugoroba, barabiba ku manywa na nijoro. N'abantu bari kwisabura igihugu, sinzi ayo mafaranga wayabatumye, sinzi aho bashaka kuyajyana. Ibi ngibi nimudakanguka ngo murebe, mwige kwirwanaho, ndabarahiye da. Bamotari ndimuzongere kugaruka kuri radio muvuga ngo baraturenganya, nimuganire mwikoremo amatsinda mato matashobora, mwirwaneho. Kwirwanaho nta kundi no kwamagana abo ngabo babaca ayo mande babarenganya. Akarengane kagomba guhagarara. Igihe cya revolution cyageze, guhera ku itariki ya 1 z'ukwa 10 twakwiye kuva mu miteto cyangwa se mu bwoba, mwitera bwoba badushyiraho. Ndabona mwatangiye gutinyuka, ndabona twatangiye gutinyuka. Guhera ku itariki ya 1 z'ukwa 10 hasigaye iminsi ngahera, namwe mu mbarire tugatangira ibyo bita logique révolutionnaire. Révolutionnaire nuko aba révolutionnaire twese uko tungana abanyarwanda. Kuba mu révolutionnaire ni ukubura amaso ukanga amategeko yose adasobanutse bakuzanaho n'amabwiriza. Ni ukubura amaso ukavuga akarengane kawe windenganya wa mugabo nanjye mfite uburenganzira muri iki gihugu. Ni ugukorana n'abandi, ntugende wenyine ukagenda mu itsinda nibura ry'abantu 6, 7, 8 kugira ngo mubashe kurengerana. No gukurikirana amakuru nk'aya ngaya avuga ibya revolution kandi ukayihererekanya n'abandi. Nukomeze kumva abakoza mu mutwe bakubeshya bacura inkuru ngo umukuru w'igihugu agiye ngo mu nama hangaha, abagiyeyo bakamubura akaba ntawe babonye, ngo azajya muri Amerika, ugategereza Amerika ugaheba. Ngo ibyo ngibyo birangirane n'itariki ya nyuma y'ukwa 9. Ku itariki ya 1 z'ukwa 10 ijisho rya rubanda rigomba kubona ibindi, rigomba kubona abanyarwanda bose bahagurukiye kuba revolutionnaire. Ngo hari ibintu bine cyangwa umwana w'umuntu adashobora guhagarika, 3 bikomeye cyane. Ni Bibiliya. Umwana w'umuntu adashobora guhagarika ni imvura y'amahindu yazindukiye kugwa. Iyo ngiye umwana w'umuntu ntacyo yayikora. Umwana w'umuntu ntacyo yayikora. Nawe ndebere abantu bafashe ibyemezo mu nama ya guverinoma ngo baraza guhagarika ngo imvura y'amahindu bikabaho. hari abantu bigeze kuvuga ngo ukwezi bazara abashinwa ngo ukwezi ngo gusigaye kuba ngo kuba kure cyane, ngo nama ya guverinoma ikora uko ishoboye kose ngo igabanya amezi ngo abe magufi ngo areke kuba maremare. Ngo ukwezi kujya gushira ngo bari bashonje ngo bakugabanye ngo nama ya guverinoma igabanye ukwezi, yenda yakugabanya wa mugani koko. Ibintu bitatu umwana w'umuntu adashobora kugira icyo akora. Imvura y'amahindu yazindukiye ngo umukobwa wiyemeje kurongorwa, umukobwa yahagurukanye ababyeyi yashatse kurongorwa, ababyeyi murakubita muracoca mugira gute, ariko aragenda ni hahandi. Umukobwa wiyemeje kurongorwa nta kimuhagarika. Icya gatatu ngo n'abaturage bahagurukiye gukora revolution. Abaturage iyo bahagurukiye gukora revolution ntakagira batera ubwoba. Iyo twahagurutse, iyo mwahagurutse mushaka gukora revolution, uwahekwaga arigenza. Abo bawiri bigize ibitangaza, abo bakazura ntiwamenye iyo barengeye, nibo bahunga mbere y'abandi. Abaturage bahagurukiye gukora revolution, hari imbaraga nyagasana bashyiramo, hari andi maso abaha. Mupfa kuba mushaka icyiza gusa. Guhagurukira gukora revolution no kwanga akarengane nk'aka ngaka. Abantu bagiye babira kuva mu gitondo kugera nimugoroba, turi kurengana. Abo barenganya se n'ibimanuka bya hehe? Abaturage bahagurukiye gukora revolution, abo ngabo ibintu birahinduka. Buriya mu Rwanda nicyo gikenewe, nta n'ikintu. Nta ntwaro mukeneye, nta Kalashnikov mukeneye, nta ndege z'intambara, uretse ko nizikenerwa nazo zizaboneka. Nta bikenewe ngubu. No guhagurukira gukora revolution mu buryo no violent, no kuvuga mu buryo butari bw'urugomo, mu buryo butari bwo kumena amaraso, maze murebe ko abo ngabo bigize ibitangaza mutaberwa iyo barengeye. Umuturage wahagurukiye gukora revolution. Abaturage mufite imbaraga, abaturage dufite imbaraga, nuko tutabizi gusa, nuko tutabyiyumvisha. Imbaraga twifitemo ni nyinshi n'umurengera. Guhirika ubutegetsi bw'amafuti nka buriya bwahirimye n'ubundi bufite perezida w'umurambo wapfuye kera, kumuhirika ntibishobora kurenga iminsi 8. Nzatajya kubaganiriza guhera ku tariki ya 1 ejo bundi. Ntibishobora kurenga iminsi 8 buriya butegetsi mutarabutumura, kandi nta sasu rivuze, nta ukubiswe, nta ugize. Bone bashaka kuzana amanyanga yabo ngo bazi kurasa bazarasa. Uriya muturage wa Nyaheya babwiye ati muzaze murase ubutaka buzamo amaraso yanjye. Habonetse abanyarwanda 1000 gusa babyemeza nk'uriya muturage, ibintu byahindutse byarangiye. Habonetse abanyarwanda 1000 gitangira kibyemera nk'uko uriya muturage wa Nyaheya abyemera ati ngewe sinzava hano kereka banyishe. Nta wapfa kandi ibintu byahinduka. Ndababwiza ukuri kandi sibabeshye. Reka nsozereze ku kintu gikomeye.
ikintu gikomeye ijisho rya rubanda rigenda rireba hirya nyine no hino, ariko noneho dufite ikibazo cy'abagororwa. Abagororwa bashonje, abagororwa bari kwicwa bicishijwe inzara. Icyo kintu mwarakibonye, mwarakimenye. Abagororwa bari kwicishwa inzara, ni ibintu bikomeye cyane. Abagororwa baradushiraho. Noneho ku buryo byageze n'igihe hari abantu bamwe banze kubiceceka, baratobora baravuga. Umwe muri bo ni umwepiskopi wa Kiliziya Gatolika witwa Serviliyani Nzakamwita, Imana imwishimire. Haracyahari kandi komeze mutize imbaraga kuri icyo kibazo nibura. Serviliyani Nzakamwita yandika ibarwa amenyesha ko abantu bagiye kwicwa n'inzara. Unyumvire, gutabariza abagororwa batagisurwa kubera kwirinda COVID-19. Nyakubahwa Padiri Mukuru, ibarwa nigeze kuyibasomera, impamvu nyigarutseho ndayibabwira. Bakristo bavandimwe, muri iki gihe isi yose ihanganye n'icyorezo cya coronavirus, dukomeje kugezwaho imibare y'imfungwa n'abagororwa bafite ibibazo by'imibereho kubera ko ababagemuriraga bazitiwe n'ingamba zo kwirinda ikwirakwizwa rya coronavirus. By'umwihariko gereza ya Gicumbi yatugejejeho ikibazo cy'abagororwa bafite indwara zikomoka ku mirire mibi, abafite indwara zidakira nka sida na diabete n'abageze mu zabukuru. Kubera iyo mpamvu twanditse iri tangazo tugira ngo dusabe buri muntu wese ufite umutima utabara ngo mu bushobozi bwe uko bungana kose agira icyo agenera abo bavandimwe bacu bababaye. Hakenewe cyane cyane sosoma, isukari, indagara n'imyambaro, bitabujijwe ko n'uwagira ikindi yifuza kubafashisha agitanga. Mu rwego rwo kubohereza ingendo, mushobora kubishyikiriza Padiri Mukuru wa paruwasi yanyu, nawe akabishyikiriza urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa muri gereza ya Gicumbi Miyove. Abadafite uburyo bwo kugeza imfashanyo yabo kuri gereza bakiyambaza Caritas ya diocese ikabibafashamo, mbaye mbashimiye. Uyu ni Musenyeri Serviliyani Nzakamwita. Iyi barwa yanditse ku itariki 29 z'ukwa munani uyu mwaka. Muzi uko byagenze nyuma yaho urwego rushinzwe imfungwa rwaramuvuguruje mu itangazo rwakoze ku itariki ya 29 z'ukwa munani. Bahise bavuguruza umwepiskopi. Musenyeri nta yindi nyungu afite mu kuvuga biriya. Musenyeri Serviliyani Nzakamwita ntabwo ari gusebya ubutegetsi, ntacyo apfa nabwo, ariko nyamara baramuvuguruje ngo kuvuguruza itangazo ryanditswe n'umushumba wa diocese ya Byumba yego ngo ryanditswe ngo ku 29. Icyambere, urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa rushingiye ku bikubiye mu itangazo ryasohowe n'umushumba wa diocese ya Byumba yanditse avuga ko atabariza abagororwa batagisurwa kubera COVID-19. Icya kabiri, LCS irabamenyesha ko ivuguruje ibikubiye muri iryo tangazo bivuga ko imfungwa n'abagororwa bafite imirire mibi mu gihe cya COVID-19 kubera kudasurwa. Ukuri nuko LCS igenerwa ingengo y'imari yo gutunga imfungwa n'abagororwa kandi ntiyagabanutse. Wumve ukuntu bajya bivamo, Musenyeri ntabyo yigeze avuga, none reka bivemo rero. Bafite ingengo y'imari kandi ntiyagabanutse, kandi abantu bari kwicwa, bari kugaragarwaho n'imirire mibi. Musenyeri nta nyungu afite mu kubeshya no gusebanya. Barafashwe rero, ingengo y'imari nyine yagiye. Ikindi kandi abasuraga kuva aho hafatiwe ingamba zo kwirinda gukwirakwiza icyorezo cya coronavirus bashyiriweho uburyo bwo kohereza amafaranga yo gufasha ababo bafunzwe hakoreshejwe Momo Pay. Twabyumvise, babujije abantu kugemura ngo nibohereze amafaranga, bayohereze ngo bakoresheje iriya Momo igera kuri abo bayobozi nyine. Abadafite amafaranga saza bigenza gute? LCS irahumuriza abantu bafite ababo bafunze ko bitaweho mu buryo bushoboka bwose, bagaburirwa, bishyurirwa mituelle de santé, bakavurwa igihe barwaye. Abarwayi n'abanyantege nke bitabwaho by'umwihariko. Turabashimiye. Byasinywe n'uwitwa George Rwigamba. Mwabyumvise, igihugu kitagira ubutegetsi, umushumba wa diocese usanzwe atagira icyapfa n'ubutegetsi aravuga ati abantu barenda gushira. Undi nawe ngo arabivuguruje ngo ni umuyobozi ngo yago byose biragenda neza ngo dufite ingengo y'imari, ariko nta cyemoye cya kibazo. Ntavuze ko abantu batarwaye, ntavuze ko abantu bagaragaraho n'imirire mibi, ahubwo atubwiye ko amafaranga batanga bayiba, nayo ababyeyi n'abavandimwe babafunze bohereza nayo aragenda kuko ntacyo amarira abagororwa. Igihugu kiri gusahurwa.
umushumba wa diyoseze uri aramuvuguruza gutyo. Ntabwo byagarukiye n'ubugira ngo byagarukiye, ahubwo byagenze gute? Nuko umuyobozi wa gereza ya Gicumbi iyo ngiye ivugwa witwa Innocent Iyaburanga yari yanditse ibarwa mbere atabaza. Iyo barwa nayo, iyo barwa iri he, yari yanditse ibarwa atabaza. Niwe mu by'ukuri watanze amakuru ko abantu bagiye gushira. Uwo nguwo ni umukozi w'ubutegetsi ariko ufite umutima wa kimuntu. Aravuga ati abantu bagiye gushira, bagiye kwicwa n'imirire mibi, ntabwo abantu bagifite ikibatunga. None so umuyobozi wa gereza ko ari umukozi wa leta yabivugaga atabizi? Muzi ko byagenze, bamufunze kubera ibyo ngibyo, ngo yakwije impuha. Ari warakwiza impuha, Musenyeri Nzakamwita arakwiza impuha, Padiri Thomas arakwiza impuha. Ntawe utagikwiza impuha, icyaha cyaje no gukwiza impuha. Uvuze ibyo abona kandi by'ukuri no gukwiza impuha. Mwabyumvise aho tugeze? Nagira ngo mbwira abanyarwanda n'abanyarwandakazi ko abagororwa mu gihugu cy'u Rwanda bafite ikibazo gikomeye. Bafite ikibazo, bari kwitwa n'inzara mu by'ukuri, bari kubica buhoro buhoro. Abari basanzwe birwara turwara tudakira n'abageze mu zabukuru bari gupfa kuko nta kibatunga. Iyo coronavirus isemwe kabyaramwe, nta bundi buhamya natanga burenze ubwo ngubwo. Nta buhamya natanga burenze ubwo umuyobozi wa gereza uvuga ati abantu bagiye kunshirana. Nta bundi buhamya mfite bwo gutanga burenze ubwa Musenyeri Silvia Nzakamwita, umusaza ubundi twubaha, umusaza kandi ushyira mu gaciro, ntacyo apfa n'ubutegetsi, si umwopoza, nta butegetsi haranira, ariko aravuga abantu bari muri paruwasi, arahamagarira abantu gufasha. Nkakura turi guhamagarira gufasha abanyene. Umuntu uhamagarira gufasha abaturage ahita ahinduka umwopoza, ahita ahinduka umwanzi. Uriya we kumuvuguruza ubundi yagombye kuba yaranafunzwe cyangwa yaranishwe, agira amahirwe. Wenda bizanaza nta wamenye, ntibazabura ikintu bamugerekaho uretse ko iminsi yabo yarangiye. Banyarwanda banyarwandakazi, ijisho rya rubanda rikomeje kureba uko abaturage barengana, ariko umwanzuro w'ibyo byose ni hirya no hino ijambo rivuga mu Rwanda kurusha andi magambo yose na akarengane. Hose hari akarengane. Abakozi ba leta bamaze amezi 9 badahembwa, ni benshi, amezi 9 badahembwa. Icyo bagiye kubahemba ni ikintu kubirukana, bababwire ko bavuguruye inzego za leta, bagiye kubirukana. Ariko mu kiganiro kizaza ejo tuzareba bari gushira abantu ibatayo y'abakonseye muri za ambasade ngo bagende bajye mu mahanga yose bajye gukwirayo. Ejo tuzareba ikibyo bisobanura. Igihugu nta buyobozi kikigira, hari agatsiko akakandevo ditaga kamabandi yitwaje intwaro hari yibereye mu gusabura abaturage, akarengana abaturage bahura nacyo ntacyo kababwiye. Baturage banyarwanda banyarwandakazi, nimutimenya muraheze. Kandi kwimenya ni iki? Nuguhagurukira gukora revolution. Abaturage bahagurukiye kuko bora revolution nta kibahagarika. Ngo bafite ibifaru muzabyurira hejuru, muzabitema n'ishoka biriya bibatera ubwoba. Bafite ibifaru se bizarasane. Muhaguruke mwirwaneho, muhere mu matsinda yose ari kurengana rimwe akarengane, muhere mu bamotari, muhere mu bazunguzayi, muhere mu banyonzi, mukomereze barinyaye. Abagororwa basinze ko twabigenza, ariko abagororwa nyine bakwiye kurengerwa na ubundi ibintu ntibyoroshye. Muri make igihugu nta buyobozi kikigira, abanyarwanda bameze nk'intama zitagira umushumba, zashumuriwe ibirura biri gukora iki? Biri kubasahura gusa. Reka ndeke kubarambira igihe kirekire. Ijisho rya rubanda rikomeje kureba, abafite andi makuru mu yatwoherereze, abatinyuka kuvuga muvuge, muze tubahe ikiganiro hano, muvuge musobanura akarengane kariho. Ubu igihe kirageze ko abantu batangira gutekereza ukuntu bahaguruka bakirwanaho, bagasezerera abo bantu b'abategetsi tutazi ari bande, bameze ukwabo, nta kindi bakora wagira ngo bafite inshingano yo gutagangaza abaturage. Igihe kibaye kirekire, imyaka ibaye myinshi, ariko byo kuyoborwa n'umurambo byo, kandi akaga kameze gutya, ibyo byo mumenye ko igihe cyabyo kigeze cyo guhagarara. Reka zambashimire. Ijisho rya rubanda saa yanjye gusa yabiri, ndifuza kugira amaso miliyoni 2 z'abanyarwanda bose. Mufungura amaso neza, muyakanure kabisa, mugende mureba hari akarengane hose. Ariko ikiruta byose, mwe mwibitse filimbi, uguri filimbi yawe uyibitse. Iyo filimbi igihe cyayo kirenda kugira cyo gukora, ifilimbi yo kwamagana akarengane. Ifilimbi si yo kwamagana abantu, si yo guhabura abandi, ni ifilimbi yo kwamagana akarengane. Mwe muyibitse. Ijisho rya rubanda rero rikomeze rikore. Ndabashimiye mwese muraraharyana, ariko mumenye ko nta muzungu nta munyamerika uzaza kudutabara, nta munyamahanga uzaza kudutabara. Banyarwanda banyarwandakazi, igihe ni icyanyu, igihe kirageze cyo guhaguruka. Roho Mutagatifu n'ubwenge mwisanganiwe n'ubuhanga bwa Kinyarwanda buzababwira igihe n'isaha nuko abantu babigenza. Ariko mwishyiremo ko igihe kigeze cyo guhaguruka. Nta butegetsi tugifite, aho u Rwanda rwabaye impehe, n'ingabo zitakigira umwami, n'inzuki zitakigira urwiru zabaye imiyugiri,
nimureba nabi muraza gusanga twese turi imiyugiri turi impehe nta mutware tukigira burya ngo nta mutware bakagakabeba uko yarameze kose yari umutware wacu nawe nta gihari yarigendeye Paul Kagame yarapfuye iby'amashusho babereka n'amafoto n'amakibyo nibakomeze kubashukashuka ntawe uhari ikimenyimenyi rero uko igihugu kibayeho nose ubu ningewe ukigize ningewe uvuga ko yapfuye ninge utumye bari yahibaye kuriya ninge utumye abagororwa bapfuye ruriya ninge utumye abamotari bari kwivumbura ninge utumye abazunguzayi bari kuraswa ninge wese uri kubikora igihugu cy'u Rwanda kiri mu kaga gakomeye ni nayo mpamvu twashyize amasengesho twifuje kugira amasengesho y'iminsi 30 tugeze ku munsi wa 8 uyu munsi dusabira u Rwanda amahoro ariko dusabira abantu guhinduka ayo masengesho nayo muyashyire mu mitima yanyu mukomeze muyashyigikire uko mushoboye aho umuntu yibereye mu nzu ye ndurya mutabonye iminota 5 nibura 5 gusa yo gutura Imana ikibazo turimo ariko no kubyutsa abantu b'abagabo n'abagore n'abasore n'inkumi b'intwari bahaguruka bagahangana n'akakarengane murakoze muraraharyana Imana mwese bambere umugisha naho ubutaha